Satani yari yazuye umugara w'ingoro y'Imana isibangane kandi natwe mu by'ukuri twabonaga birangiye mu gihe intege nke zacu zari zimaze kutuganza imbaraga zawe twarazibonye binyuze mu bana bawe nubwo nacyo twari tubashije twarasenga kuko twumva aho bibereye mu ijuru yo gushinga ubwami Imana kutatwirengagije kuri iryo zuba na bya biti waduteguriraga inyubako nziza nk'iyi tuguhaye ikuzo imitima yacu yari ihagaze Mana we twarakubonye ubwoko bwawe bwari budafite icyo bwakora twarakubonye dufite ishimwe ryinshi mu mitima yacu Mani cyubahiro nikikugarukire dufite ishimwe ryinshi mu mitima yacu Mani cyubahiro nikibi cyawiteka turifuza ko bazajya binjira aha hantu we baza kubona turifuza ko ubwiza bwawe bwa kota iyi ngoro buri mana yumva turabihamya neza ntuzirengagiza abagusenga buri mana yumva turabihamya neza amasengesho yacu yarasubijwe buri mana yumva turabihamya neza ntujya wirengagiza buri mana yumva turabihamya neza amasengesho yacu yarasubijwe